Ariko ubundi njye nakubwiye, oya. Nyarugenge byakomeye. Ibintu umva, ba bagabo batangiye kwifata. Ibintu bya Samu Karenzi. Ego koma na Bruno Taifa. Bruno Taifa. Ngo yabise ingunzu. Ibintu byakomeye. Ngo ni ingunzu, ngo ni ibijura. Gato, umva nkubaze. Samu Karenzi ni ingunzu? Ni ingunzu. Yego, mu izina Siko rya se Yesu. bamwise? Ngwiki? Ntabwo ari mwise ingunzu. Mbese ibyo bamwise nawe si umwite? Bya nibyo, ngo ni ibigoryi bye, ngo ni ibirenze amase. Ngo reka nkubwire. Hari ijwi rya Taifa. Mbere ko tugira ikintu cyose Ariko dukora, ubundi banzuza ari ryo. Reka njye manze ngukinire ijwi hano, ubanze wumve. Numiwe. Sibyo? Reka ubanze wumve, umva gato. Nka Musadi, ngo kuko we ngo aba afite amakuru ayahe, amakuru aheruka kubabwira na bya bihembo bamuhembeye, si bwa bujura yakoraga muri APR? Amani. Akamenya abahageze n'iki, ubu se Wumve. aracyamenya n'umuntu uyu rero, uyu bita Gafaranga, ndetse Ubwo ni n'abariya Samukarenzi. barenze amasebe Abarenze baba bari aho amasebe. ngaho. Icyo avuze ngo ndiyo bwana bakavuga. Ubwo ni bariya bakorana. Ni ukuvuga ngo noneho baje gute? Baje muri duel. Urebe ukuntu nababwiye, aba bagabo urwango bagira rumeze Amani. nk'urwa Satani yanga abana b'Imana. Aba bagabo ni ibirondwe, aba bagabo ni abagome, aba bagabo ni ibigoryi, aba bagabo ni ibyo kubyuka mu gitondo bikajya aho ngaho bikambara za boxer zihindurije, biba binazigira, hari ibigenda bitambaye na boxer, bikaza shaka kuri mikoro, bikaza kuvuga ubusa. Ariko ibyo nabonye bishobora kuba byambara n'amakariso ameze nk'ay'abagore. Mama. Ni ibicucu, bikaza man byamara kwitereka hariya bikavuga ubusa, bikaza urwango gusa, just nirwo rubarimo, urwango nirwo bagenderaho, urwango nirwo. Gato, reka Mana ndekeraho. nyagasani. Reka ndekeraho. Umva, Abanyarwanda, Reka ibi ndekeraho. bintu murabyumvise cyangwa? Hari ibindi bintu ukeneye kumva. Reka nkubwize ukuri. Ariko kujya, reka nkubwize ukuri, Samu Karenzi arya si wamukunda, si umuvugira njye.